ikintu cyose giteye isoni tucyakunze kurenga uyu munwa dufite niyo mpamvu ngo Yesu Kirisitu ngo ibihe byinshi yakoreshaga guceceka ubu ntabwo abantu benshi bazi ko guceceka ari impano abantu benshi bazi ngo guceceka ngo ni ubukene abandi bati ubwo biriya bintu bibaye ntagire icyo avuga arabyemeye abandi ubwo biriya bintu ubwo bibaye ntagire icyo abivugaho ni igicucu abandi bakavuga ngo ubwo biriya bintu bibaye ntagire icyo abivugaho ngo ni ikigoryi abandi ugasanga bari kugenda bongeraho bongeraho ariko ngo impano yo guceceka impano yo guceceka ni impano ngo nziza ikomeye ngo nta niyo Yesu Kristo yakundaga gukoresha ngo igihe yabaga ageze mu kigeragezo kimugoye ngo igihe yabaga yatezwe n'abayuda n'abafarisayo ngo ikintu yakundaga kubakoresha ikintu yakundaga gukoresha ngo yakundaga guceceka Imana ni nziza reka dushime Imana kuko mbere ya byose ni igomba gushimwa yemwe mu byiza ndetse no mu bibi igashimirwa yuko ari Imana idahinduka ko bibaho byose burya ni mwene muntu uhinduka reka tuyishimire cyane yuko kudahinduka kwayo ari byo bituma natwe tubana nayo izina ryayo rikomeze gushimwa cyane tugiye kuganira icyigisho rero icyigisho cyerekeza mu muryango icyigisho cyiza icyigisho uwo ari we wese yakagombye kugira icye kuko ni icyigisho cyubaka uwo ari we wese ugize umuryango uko kiraza gukomeza gusobanurwa ndetse no kuvugwa abantu benshi bari buze gusanga atari ko bari basanzwe babizi ni icyigisho gifite insanganyamatsiko yoroshye ariko ibikorwa bikoreshwa muri iyo nsanganyamatsiko ugasanga bikomeye cyane ni icyigisho kivuga ngo ihohotera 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 mbere yo kugira ngo tugire icyo tuvuga kuri ino ngingo reka dusenge data wa twese imana yacu turagushimye cyane yuko waturemye ukadushyira mu miryango ukaduha abo kuturera ukaduha abo turera izina ryawe nirihabwe icyubahiro reka tugushimire cyane yuko rero muri ibyo byose habayeho gutandukira kwa mwene muntu kwemerera agasekibi akamwinjirana hagiye habaho nyagasani kutavuga rumwe mu miryango habaye hagiye harabaho byiringiro bizima kutumvikana mu muryango ariko kenshi bigahera ku tuntu dutoya abantu benshi batazi ko ari ugutandukira amasezerano ndetse n'ibyo wavuze mubyeyi mwiza reka tugusaba imbabazi rero izi byaba byaraturanze mu migirire yacu mito mito twita ko idakomeye tubabarire ikibi ndetse n'igisa nacyo nk'uko umugaragu wawe Pawulo yavuze atari njye ubivuga gusa ahubwo ari n'abanyumva ibyo mbasabiye nanjye ntisize mu izina ryiza rya Yesu Kristo amen tugiye kuganira rero ku cyigisho cyiza icyigisho kivuga ngo ihohotera ni icyigisho umuntu yakagombye kuvuga ababaye ni icyigisho umuntu yakagombye kuvuga arakaye ni icyigisho umuntu yakagombye kuvuga atanezerewe ni icyigisho umuntu yakagombye kuvugaho amarangamutima y'umunezero arangiye kuko urebye uburyo bikorwa urebye uburyo bivugwamo urebye uburyo byitwara hagati y'abagize imiryango cyangwa se n'abaturanyi usanga ari ikintu kimeze nk'insuzugurwa ariko ingaruka yacyo ugasanga iremereye cyane ugasanga igoranye cyane tugiye kubanza twasoma mu migani igice cya 15 umurongo wa kabiri imigani 15 umurongo wa kabiri aravuga ngo 15 umurongo wa kabiri haravuga ngo ururimi rw'abanyabwenge rugaragaza ubuhanga uko bukwiriye ariko akanwa k'abapfapfa gasesagura ubupfu ururimi rw'abanyabwenge rugaragaza ubuhanga uko bikwiriye ariko akanwa k'abapfapfa gasesagura ubupfu ihohotera tujye kwinjiramo rero rigiye kwinjira muri iri somo uburyo abanyabwenge bitwara n'uburyo abapfapfa bitwara mu buhe buryo bakoresheje ururimi
imigani y'igicano cya 15 nanone umurongo wa 23 aravuga ngo umuntu yishimira ibyo asubiza abandi ariko ijambo rivuzwa mu gihe gitunganye ko ari ibyo byiza. Ubundi Bibiliya igiye yandikwa no mu buryo harimo ikintu gituruka ku mutima, turiya twitso, turiya tudomo, akadomo na kitso, agatangara akabazo, kandi ibyo kugira ngo ugaragaze uburyo Bibiliya yanditswe mu murongo wa 23 mu mvugo uvuga ngo umuntu yishimira ibyo asubiza abandi ariko ijambo rivuzwe mu gihe gitunganye ko ari ryo ryiza. Ni ibintu bitangaje. Iza ururimi habanje ururimi hakurikije ijambo. Tugiye kureba rero ihohotera mu buryo bw'ururimi, mu buryo bw'umunyabwenge. Ese umunyabwenge yitwara ate ku rurimi? Ese umupfapfa we yitwara ate ku rurimi? Nidusoma rero igitabo cy'imigani ya Kristo, umuzingo cyangwa se umugabane wa kabiri, paji ya 56, icyigisho ni cya 25, ni igitabo kivuga ngo ni isubi ya gatatu. Ngo birasuzugurwa, abanyabwenge bakabikerensa gukoresha ururimi. Ururimi, abantu benshi barabisubara gusuzugura. Abanyabwenge bo ngo bakarukerensa. Ngo bamwe usanga bavuga bafite amajwi aremereye, abandi bakavuga bafite amajwi akakaye, abandi bakavuga amajwi akaraza, abandi ngo bakavuga bafite amajwi atyaye. Ibyo byose bikaba bigenda bigira ingaruka ku bumva uburyo abyumva. Ibintu binyuza mu matwi akenshi ntabwo tuzi ko ari byo biremerera ubwonko. Ibintu binyuza mu matwi akenshi biremerera ubwonko cyangwa bikabworosha. Ibintu bikozwa n'ururimi, bivuzwa n'ururimi, nibyo bigenda bikazamuka. Aha ngaha mu bwonko hari igice kibishinzwe, kikavanga ibintu byo kwishimirwa ngo ibintu byo kubabara. Ihohotera. Ihohotera. Ngo kuri bamwe ngo igituma ubutumwa bwiza bwemerwa burya ngo n'uburyo dukoresha mu rurimi, ngo n'uburyo dukoresha mu rurimi ngo bishobora gutuma ubutumwa bwiza bwemerwa cyangwa ngo kubukaba bwahakanwa. Niko mu migani ya Kristo umuzingo wa 2 paje ya 57 habivuga ngo cyangwa bukaba bwahakanwa bitewe n'umuntu uburyo amuvuga. Hari abantu bakuvuga ubutumwa rwose ukabona ukagira ngo hari ikindi kintu kiri buze gukurikiraho cyari buze kugukorera kibi. Ariko igihe Yesu Kristo yavugaga ubutumwa we ngo ururimi rwe, ijwi rye, ngo wumvaga harimo gukoresha ku buryo ngo wumvaga rwose hari inyungu zigucitse kutemera ibyo yivugiye. Ngo niyo mpamvu mu miryango yacu cyane cyane ababyeyi, kuko ababyeyi ni bo bigisha, ngo twakagombye kugira imvugo inezeza, ngo twakagombye kugira imivugire myiza, ngo twagombye kuvugira imivugire itunganye, ngo tukavugana ubugwaneza, ngo tukavugana urugwiro, ngo tukavuga ibintu bigomba kubohora abandi no kubahereza ihumure. Ariko si mu miryango yacu niko bimeze. Mu miryango yacu niko bimeze. Buri wese acunge iwe nyaboneka, ntagire ucunga iw'abandi kuko ucunze iw'abandi wabyumva nabi. Abefeso igice cya 4:29 haravuga ngo ijambo ryose riteye isoni ntirigaturuke mu kanwa kanyu, ahubwo uko mubonye uburyo muje muvuga ibyiza byose byo gukomeza abandi kugira ngo riheshe abaryumvishe umugisha. Twakagombye kujya tuvuga komeza abandi igihe cyo kubaca intege, igihe cyo kuba nyega, igihe cyo kubona ntacyo bashoboye, tukabyihorera kuko ntacyo bikunze kuvumbura. Tugafasha abandi dukoresha uburyo ururimi. Niyo mpamvu byanditswe bivuga ngo ijambo rirarema, ijambo rirarema. Ushobora guhumuriza umuntu ukamurutira umuntu umuhaye ibintu kubera ururimi.
Pawulo avuze ati ikintu cyose giteye isoni tucyakunze kurenga uyu munwa dufite niyo mpamvu ngo Yesu Kirisitu ngo ibihe byinshi yakoreshaga guceceka ubu ntabwo abantu benshi bazi ko guceceka ari impano abantu benshi bazi ngo guceceka ngo ni ubukene abandi bati ubwo biriya bintu bibaye ntagire icyo avuga arabyemeye abandi ubwo biriya bintu ubwo bibaye ntagire icyo abivugaho ni igicucu abandi bakavuga ngo ubwo biriya bintu bibaye ntagire icyo abivugaho ngo ni ikigoryi abandi ugasanga bari kugenda bongeraho bongeraho ariko ngo impano yo guceceka impano yo guceceka ni impano ngo nziza ikomeye ngo nta niyo Yesu Kristo yakundaga gukoresha ngo igihe yabaga ageze mu kigeragezo kimugoye ngo igihe yabaga yatezwe n'abayuda n'abafarisayo ngo ikintu yakundaga kubakoresha ikintu yakundaga gukoresha ngo yakundaga guceceka yanavuga akavuga rimwe harya ni weho mwami w'abayuda harya niho Kristo umwana w'Imana agakikiko ngo niba utavuze rero ibintu bigiye kuba ibindi bya bindi byo ibintu bigiye kuba ibindi ati wakabimenye cyangwa se urabyivugiye ubu amagambo kigaragaza umuntu w'umupfapfa n'amagambo menshi arimo niyo mpamvu mu ndimi z'amahanga bamwe bavuga ngo ingurungu ririmo ubusa ngo niyivuga ngo niyo isakuza cyane umugani bavuze mu ndimi zabo ngo ingunguru irimo ubusa ngo niyo isakuza cyane abanyabwenge magambo ababazi abanyabwenge baguruka baza aho bagiye n'icyo barahavuga ntabwo bavuga ngo nimpagera ngo hari igihe ndavuga ngo bitewe n'ibyo ndaba mpasanze hari akantu rero abashakashatsi bakozeho ubushakashatsi ni abashakashatsi twemera natwe harimo umushakashatsi witwa Dr. Juliana Margosa na Annette B. Margosa aba ni abashakashatsi ku byerekeranye n'umuryango kandi bakora ubushakashatsi akenshi ntabwo bakunze gutandukira ibyanditswe aba bashakashatsi baravuze ngo ni mu gitabo cyitwa itinerari du couple paje y'ijana n'icyenda baravuze ngo bari kureba ese abana abagabo abagore bavuga bate ese bavuga bingana iki bamaze gukora ubushakashatsi muri icyo gitabo babonye ko icyagati cy'umugore igitsina gore ngo mu masaha 24 ngo bavuga amagambo 25,000 25,000 niko muzabisoma mu kiriya gitabo twavuze haraguru ngo nicyo cyagati bivuze ko hari ushobora kugira gutya kurenza hari n'ushobora kugira gutya akagabanyaho duceye ariko ngo 25,000 hagakurikira ngo abagabo ngo bavuge 12,500 ubwo urukumva ni kimwe cya kabiri cy'amagambo y'abagore maze nkibaza se niba ayo magambo avugwa ayubaka nangaye asenya nangaye aho utekereza 20,000 ari ibyangiza 400 ari ibikomeza si ntayo yaba iri kwerekeza reba 12,000 ku bagabo 12,500 tekereza niba 10,000 ari ibyangiza ubirebera mu muryango kuko turi mu muryango ntabwo turi muri sosiyete ngari kuko sosiyete ngari ibipfa byose byaba biturutse mu muryango ikajya kugaragaza ibisubizo mu baturanyi no mu bavandimwe hirya no hino kandi byinshi biterwa n'iki urimi buri wese arebe neza icyo buriya bushakashatsi niba aribwo arebe niba mu by'ukuri areba amagambo ayakoresha mu biki undi mushakashatsi aba bantu nimo turi ngo abashakashatsi impamvu turi kubyigisha ni uko dusanga rwose biri guhamanya n'ibyanditswe uburyo tugomba kwitwara kuko abantu benshi ntabwo bazi ko kuvuga neza ari impano kubera ko abantu benshi bavuka bagasanga bazi kuvuga bagira ngo bavuga neza ariko oya
wakagombye kuba twarigishijwe no kuvuga tukigishwa no guceceka igihe cyose ntabwo tugomba kuvuga ntabwo igihe cyose tugomba guceceka abo kumenya icyagate cy'imikorere uyu mushakashatsi yitwa Nancy Van Pelt n'undi mushakashatsi na mwene w'umuhanga ndegura iki cyigisho narebye abantu b'abahanga kugira ngo turebe nabo ubushakashatsi bagenda bakora niba banyuranye n'iby'imana cyangwa niba byemeranye impamvu bambemera rero ni iki byo bavuga byose usanga bihuje n'iby'ijambo ry'imana ryagiye rivuga uyu mushakashatsi witwa Nancy Van Pelt mu gitabo cye yise vive et communiquer ni igitabo kiri mu rurimi rw'amahanga vive et communiquer ni ku paji ya 12 yavuzemo ngo ibintu 10 bisenya imiryango ibyo bintu icumi ngiye ubonye mu kintu umuryango wawe ugiye kwangirika ariko ikintu kimbabaza kandi kikanandangaza ni uko mu bintu icumi yavuze ngo bisenye umuryango icya mbere yavuze ngo ni ikiganiro kibi umuntu yaje kuvuga mu muryango umugore yaje kuvuga ndi inaniriwe umugabo yaje kuvuga n'ibyo wiriwemo umwana yaje kuvuga ariko tutwana tugira amagambo abo ni bamwe hari abandi ngo babure ibiganiro ngo arakinjira mu nzu bitewe n'ibyo yiriwemo birashoboka bitewe n'aho yiriwe usanga ageze nk'aho hose umugabo utewe n'aho yiriwe n'ibyo yiriwemo n'intego yihaye ati ni wenda ndaronka wenda ntaronke asangana n'aho hose mu muryango noneho ikiganiro kikaba cyangwa se mu kiganiro kidakwiriye hari uko umuntu rwose afata insanganyamatsiko iyo ari yo yose akaba azingira akwiriye kuko twagombye kwanga twavuga dutekereje tuvuge ngo bwari abagore bacu ngo bwari abana bacu ngo twababwira ibyo twiboneye ntabwo abantu benshi bazi ko ubu ngubu ari ubwoko bw'ihohotera ngo mu ngingo ya mbere tube imiryango isenyuka ngo ni ingingo yo kugira ikiganiro kibi cyangwa se kubura ikiganiro cyangwa se ikiganiro kidakwiriye ikiganiro kibishe kuvuga kumva kubikinisha niyo mpamvu n'ibyanditswe bivuga ngo amagambo muvuga ngo niyo azaba atsindisha cyangwa byanditswe niko bivuga mu gitabo cyitwa itinerari du couple paje ni ya 93 bavuzemo yuko ngo ni ikihe kintu gituma ikiganiro kiba kibi cyangwa kibiha cyangwa kikaba kiba kidakwiriye muri iki gitabo itinerari du couple bavuzemo ngo ikintu cya mbere gituma ikiganiro kibi mu muryango hagati y'umugabo n'umugore hagati y'umuryango umugabo n'umugore n'abana cyangwa hagati y'abana n'ababyeyi ngo ni ukuvuga undi atararangiza akarakanda abantu benshi bari kuvuga ngo wakosi ngo nakwihangana ngo wakosi wari uzi ko hari igihe umuntu aguca mu ijambo n'ibyo yari ugiye kuvuga bikagenda ntabwo abantu benshi babizi wabwira umuntu ngo nawe wari ugiye kuvuga ngo ngaho vuga ngo ugasanga ndabyibagiwe ngo nimbyibuka ngo ndabivuga ugasanga ikintu cyari kigiye gutuma ikiganiro kiryoha umuntu arakimwibagiza kubera kumuca mu ijambo uretse ko hariho n'abantu babisha ikiganiro abantu benshi banimvuga buri kintu nkajya nditse uje uratekereza ku ijambo ngo ihohotera ntiwumve ko hari ikiganiro cyangwa ikigisho kigiye kujya kiragenda gusa oya uje urahita wumva ngo ihohotera iki umuntu mu ijambo ubundi abantu b'abahanga iyo agiye kuguca mu ijambo agusaba umwanya abantu b'abahanga ni kandi niko binakwiriye no natwe nk'abakirisitu iyo ugiye guca umuntu mu ijambo umusaba umwanya ukamwereka uti akanya gatoya iyo akaguhaye Imana ishimwe ariko iyo atakaguhaye kirazira guca umuntu mu ijambo kuko uba umuhohoteye mu buryo bw'ubwenge
ibi byose rero ni ibintu byerekeza kuhohotera twa tuntu tworoheje cyane tworoheje abantu dukunze gusuzugura ariko nitwuru gusanga dufite ingaruka zikomeye iyo bavuga ihohotera rero bitwageza mu kigisho cyacu nyirizina iyo bavuga ihohotera ngo ngo kanaka yahohoteye undi muntu ngo kanaka yahohoteye undi umuturanyi ngo kanaka yahohotewe akenshi sinza aho izi forumire zagiye zirava sinza aho ahandi ibyo bigeranyo byagiye bituruka akenshi bahita bumva ngo niho iyo uvuze ngo bamuhohoteye sinzi ukuntu mu ntekerezo z'abantu bahita hazamo ngo igitsina bavuze ngo bamuhohoteye bahita bumva ngo ni ihohotera rishingiye ku gitsina sinzi ahantu byaturutse tuzunganirana namwe muhambwiye ikindi iyo bavuze ngo umuntu bamuhohoteye bahita bumva ko bamutangiriye mu nzira bakamwambura cyangwa bakamukubita sinzi nawo aho ibi bintu byavuye ko hari iyo umuntu bamuhohoteye aricyo kintu baba bakoze hari ibintu bita byizana mu bwongo ariko sinzi ahantu byaturutse ariko hari ihohotera ngiye kuvuga muri iki cyigisho ihohotera ritavugwa ihohotera abantu benshi batitaho ihohotera ridakunze kugira urikurikirana ihohotera n'iyo hagize umuntu urikurikirana bamwita ngo ni igicucu ngo umuntu usingwa niba bamuciye mu jambo ngo ngo bari bamuciye mu maso ngo umuntu usingwa niba bari bavugiye rimwe ngo ibyo nibyo bari gutuma babara ngo umuntu usingwa niba bari bavuze maze bakabishyira ku gaciro ko hasi kugira ngo yemere ihohotera usanga bamubwira ngo iyo umuntu bamuciye mu jambo akavuga ngo sindongera kuvuga ubundi abantu b'abahanga iyo umuciye mu jambo hari n'igihe atongera kuvuga kuko uhohotewe muri ubwo buryo akenshi usanga bavuga ngo ni uguteta ngo none singwa ngo niba arari kuvuga ngo ndiwe ngo ntiyararavuga cyakoze hakazamo n'ingorane hariho n'umuntu ufata ijambo akumva yavuga wenyine ntasoze uwo muntu nawe bari guhohotera uwabwira utwo ni utuntu tumeze nk'uduhohotera dutoya rwose abantu batitaho ariko ni nyirabayazana w'ibibazo byangije imiryango yacu ni nyirabayazana yuko abana badashobora kumvikana n'ababyeyi bakajya ahandi baragira ubwisanzure bwo kuvuga ndetse no kumva ni nyirabayazana yuko umugabo adashobora kumvikana n'umudamu akajya hirya akaba yareba bamwumva ni nyirabayazana yuko umugore ashobora kwirirwa mu rusisiro cyangwa muri aveni ategereje cyangwa se ari kuganira n'abandi baramwumva ntabwo abantu benshi bazi icyo ari yo nyirabayazana w'isenyuka ry'imiryango yacu ngo umuntu niba bamuciye mu ijambo ngo byatuma arakara bene ko ari akageni ngo ni umwirasi ngo yaratese bagatanga ibisubizo byo kugira ngo wakire ihohotera ariko ntabwo ari byo twifashishije rero ikindi gitabo abamvuga ni abakirisitu bafashe ubushakashatsi bakabuhuza n'ibyanditswe neza ni igitabo cyitwa ibyiringiro by'umuryango muri iki gihe ibyiringiro by'umuryango muri iki gihe ni igice cya karindwi ni igitabo cyanditswe n'uwitwa Willy na Allen Oliver bavuzemo ngo kuri icyo gice cya karindwi bavuze iki ngo ikibabaje abahohotera abandi bitwaza gukoresha nabi Bibiliya cyangwa iyobokamana kugira ngo bashyigikire imyitwarire yabo mibi nuno ihohotera ririho iryinshi ntirishingiye ku myizerere ntirishingiye ku myizerere ntirishingiye kuri bibiliya umuntu agashaka gucecekesha uri umugore ngo na pawulo yaravuze ngo abagore ntibakavugire mu iteraniro ubwo umugore akaba arabuciye ararumiye umubyeyi yaba anywa inzoga yaba agira ute yabwira umwana ati jya kunzanira agatabi ugenda unsengerere kwa kare akayigomva niba karyoshe umwana ati rwose ntabwo akayoga ntagashobora ngo byarahanuwe ko abana mu minsi y'imperuka bazasuzugura ababyeyi ubwo agafata amasomo yo muri bibiliya akayakubitisha umugore cyangwa akayakubitisha umugabo abana basinakwiriga n'abavuga ntibanyakwigendera kugira ngo ihohotera afite muri we cyangwa se imyumvire ye ya kamera itari nziza irwanya ijuru agashakisha uburyo yayikoresha ku wundi muntu nyamara amuhohotera Willy Allen Oliver mu gice cya karindwi muri icyo gitabo cy'ibyiringiro by'umuryango muri iki gihe yaravuze ngo abandi bakoresha bibiliya nabi kugira ngo bemeze abahohoterwa kwemera ihohoterwa bagirirwa mu miryango
mugore ati umugabo wanje arandembeje umugabo ati umugore wanje nyaboneka nubwo bagabo tutavuga ntago bimeze neza maze wa muntu wasomye neza mu gitabo cya mbere cy'Abakorinto igice cya 13 ngo batinga urukundo rurihangana rurihangana si umusanzu utanzemo n'uwuhe rurihangana umusanzu utanzwemo aho ngaho n'uwuhe uretse kumubwira ngo urukundo rurihangana akagusomera isomo rya Bibiliya rikwihanganisha kandi ruguhohoterwa kandi yakagombye kuvuga ngo ese icyo kibazo kimeze gite wari uzi ko hari n'igihe uhohoterwa kenshi akunze kubigenderamo cyangwa bikamuviramo bikamubera amende zo gukomeza guhohoterwa kubera kwigishwa nabi kwigishwa nabi agakomeza agahohoterwa aribyo biri kugenda bivamo n'impfu zitunguranye ko n'umuntu aragiye araguye ukabona umuntu aragiye yamanitse umugozi ariyahuye yakwiyahura ngo ni igicucu ngo umuntu yiyahura gute ye kwiyahura ni icyaha ariko ngingo ni kubise mu kaso buryana no kwirenza urugo akagombye kumenya n'impamvu yiyahuye kugira ngo umunyi atazaseka undi kwitwaza ibyanditswe kugira ngo wemeze umuntu ngo akomeze ahohoterwe nabyo bireze ibyo Nancy Bambe Oliver na Willy Nancy we twamaze kumuvugaho mu hejuru icyo bavuze mu gice cya 7 bavugamo ngo nuko abagabo bahohoterwa ariko usanga aribo bake ugereranije n'abagore n'abana abagabo nibo bakunze nabo barahohoterwa nuko bo bakunze gushimiriza ngo mbese babyumvise ngo byagenda bite ngo mbese abandi babyumvise ngo byafatwa gute bagashimiriza ariko abagore n'abana n'ikibazo iri hohotera rero ni hohotera hano cyo kufata none si ko yavuze ngo ni hohotera bikarangira ari hohotera ariko ni hohotera bishingiye ku marangamutima ni hohotera rishingiye ku marangamutima iyo uhagaritse amarangamutima y'umuntu ntabwo abantu benshi babazi ko ari hohotera ariko ni iryo hohotera rya mbere n'ibi bihano bigenda bitangwa yemwe na za leta zigiye zitandukanye abantu benshi nuko batari babikoraho ubushakashatsi ni amarangamutima y'umuntu aba agiye guhagarikwa ntabwo bari ukwicwa ntabwo ubwo baba bagiye kumubuza niba yasekaga mu muryango turabizi ko ubundi umuntu ukunda umuryango we yakagombye guseka byibura mu masaha 24 we yakagombye guseka inshuro 13 inshuro 13 ni ngo nizo yakagombye guseka mu muryango asekana n'abana asekana n'umugore asekana n'umugabo ibintu ngibyo nabi ibifungo bigenda bitangwa burya nizo nshuro ziba zigiye guhagarikwa ibifungo byinshi burya biba bishingiye ku marangamutima ntabwo biba bishingiye ku kwangiza bisanzwe ni amarangamutima bagiye kugira ute guhagarikwa niyo mpamvu mwa kiriya gitabo cya Willy ibyiringiro by'umuryango muri iki gihe buri wese ni gukomeza kumwifuriza ibyiringiro bifite amarangamutima byisanzuye ushobora gufata none se ihohotera rishingiye ku marangamutima rishingiye kuki hari gutesha umuntu agaciro cyangwa se gupfobya umuntu yarangiza kuvuga ngo busuravuze kandi yaruhasha atekereza kandi hari aho byamuvanye biramugeza yarangiza kuvuga yarangiza kwitsa haba mama bacu nkuko twabonye ko yari amagambo abagabo nabo nkuko twabonye ko yari amagambo bagira akavuga ati rwose mvuye ahangaha nsanzeho kanaka avuze ibi niba akoze ibi niba ariko njyewe birandangaje njye nari mbonye ntabivuga ubwo ari kugira ngo yumve ko icyo kiganiro hari icyo arebe cyangwa se arebe ko icyo kiganiro bagiranye arebe ko hari umuntu waba wakitwayemo nabi undi akamureba ati ubwo sinavuze ngo ubuse n'ibyo wiriwemo ngo ubuse izi nizo nkuru unzaniye abantu benshi ntabwo bazi ikijya ari hohotera irindi hohotera bavuze ku paji ya 80 ngo ni ugukangisha umuntu mu magambo hari abantu bafite ijwi riteye ubwoba
udashobora kuvuga ngo ceceka ukaba wamara iminsi itatu ine utarongera kuvuga. Hari abantu bakangisha amagambo akavuga ijambo ritsikamye cyane. Abantu benshi ntabwo bazi ko ijya rihohotera. Byakurikiranwa nande, ninde wamenye ibyaryo? Aha, mugabo, mugore, ye mwana nahawe. Hariho n'abandi bantu bahohotera abandi. Kugaragaza uburakari cyangwa ubukana bwinshi. Umuntu akunyuzeho wenda igitsiburira, wenda ntoya bishakaga, umuntu aratambutse wenda aragukandagiye, wenda inkweto wari wayihanaguye, maze umuntu agahaguruka ngo rwose ngo uretse no kunkandagira gusa ngo njye mbonye arashaka no kuntera umugeri mu nda. Umuntu akandu gatoya akagakoresha, wenda sinzi icyo jambo ntibari bumvikana neza, agakoreshamo montaje ngo nkurikije uko nkandagiye, kandi umuntu yitambukiraga bisanzwe. Nkurikije uko nkandagiye ngo ni umugeri wampushije yari agiye gukubita mu nda, agakoresha montaje gukandu koroheje gukangisha umuntu mu magambo. Ibyo ni ihohotera. Gukoresha imvugo nyandagazi. Gukoresha imvugo nyandagazi. Umugabo agasobanura, umugore agasobanura, umwana agasobanura ngo umuntu muzima, ngo umuntu muzima, ngo urutwa ni akongeraho ibindi, ngo urutwa na akongeraho ibindi. Imvugo nyandagazi. Umuntu ntaba akiri umuntu. Hari ngo n'abandi bagira ubutoto akaba atagukubita, atakwima amafaranga, atakwima akazi. Ariko igihe muhuriye nkawe rwose urabona ibi rwose abantu bakunze kubona ibibi gusa. Ubu ibi bintu wabihangaye oya rwose simbyumva, maze akavuga amagambo nk'iminota 30 kandi yavuga ngo uyu munsi sinzi uko byagenze noneho. Wahita wumva icyo avuze ubigereranije n'indi minsi. Urutoto. Hari abantu bazi kuyobora abandi bakoresheje urutoto. Akamanza yagusuka amagambo, yamara kugusuka amagambo ugatuza, wamara gucutuza uburenganzira bagatangira akabukoresha uko ashaka, nyamara ari kugira ute ari kugira ngo uhite wumve umwumvira mu birakurikiraho. Ihohotera. Gutesha agaciro imico y'umuntu. Ariko umuntu aba yaramenyereye wenda bishobora kuba ari byiza cyangwa atari byiza. Abantu hanyuma umuntu akamenyerwa ukuntu ushaka kugahindura mu minota zero. Mu minota zero ukumva ibintu umuntu yamazemo imyaka 30 ukumva ushaka kubihindura mu musegonda imwe. Aribyo binanira n'abakirisitu b'iki gihe mu ibwirizabutumwa. Umuntu yakuze azi ngo icyumweru niwo munsi w'Imana, kandi atari byo. Ugiye kumwigisha akamubwira ngo guhera uyu munsi tuzana ijana mu ijuru kubera mwahinduye isabato. Uri kumva? Uwo muntu azabyumva. Kandi twaje ngo nivugabutumwa, ubu si nta muhohote. Reba nawe bya bindi byiza umazemo imyaka umaze, urebe nawe igihe byasaba kugira ngo bikuvemo, wumve nawe uko wakura muri mugenzi wawe ibyo amazemo igihe, urahita ubyumva neza. Iri ihohoterwa rero riterwa kenshi no gukoresha nabi ububasha. Abatware b'imiryango, hari abo usanga abadamu aribo batware wenda bibana, abatware b'imiryango, abayobozi batuyobora rimwe na rimwe, gukoresha ububasha nabi. Ni njyewe kizigenza hano, ni njye uyobora hano, ni njye ubashinzwe, ni njye iyo habanze ngo ni njye. Aba agiye guhohotera abantu. Hariho n'ihohotera biterwa n'ubwoba. Umuntu akaguhohotera kubera umunyabwoba. Nyabuneka iki kintu nicyo gikwiriye. Nyabuneka iki kintu nicyo kigezweho. Mana we sinazi. Nyabuneka ubutumwa bugezweho ni ubungubu. None si ko abandi batabuvunije. Umuntu akagira ubwoba agahohotera abandi bakagombye kumenya ubwo butumwa. Ntabwo abantu benshi bazi ko ari ihohotera. Hari ihohotera ngo ryo gutegeka no kudahunda amahwemo. Hari abantu badahereza abandi amahwemo. Icyo avuze, icyo atekereje ni cyo kiri cyo. Icyo avuze, icyo atekereje ni ko kuri.
ibyo amazi n'isa ari gutekereza ntawe tanga umwanya wo kugira ngo nunda bitekerezeho umuntu akamara iminsi itatu ari gupanga ikintu mu bwongo bwe yaje kukibwira abandi bantu agashaka kugira ngo bahite bacyemera muri iryo segonda kandi abimaranye iminsi itatu ihohotera ucyanze ngo ni umuntu mubi oya ntabwo ari umuntu mubi ahubwo aba yanga guhohoterwa kereka ari ikibatunguranye havuga ngo turatunguwe none tugashakira igisubizo hamwe hariho n'abakoresha imbaraga njyewe hagize imbaraga nyine kubyumva ni impamvu ki bamwe baravuga ati ni uburenganzira bwanjye ntizinjye ubashinzwe ninjye ushinzwe umuryango ninjye ushinzwe ino kampani urebye nabi ushobora gutaha n'ejo da umuntu akayobora ari kuvuga ngo urebye nabi n'ejo wataha maze ukoreshwa akaza ari kuvuga ngo ntataha agakora ari muri ntataha niyo mpamvu amakosa ari kugenda yiyongera kubera abantu bari kugenda bari gukora ni ihohotera kandi ntiwabirega umuntu kubimurega umuntu yagufata yavuga ngo waratese nkurengeje nkurirata nyamara uba wahohotewe kenshi biterwa n'uko umuntu aba yarize iyo myitwarire ngo ari umwana akayikuriramo mu bihe byashize ari byo byagiye bimuranga ariko yamenyereye bikaba byatuma abandi bahohoterwa cyangwa se ahohotera abandi ngo abantu benshi bahohotera abandi ngo bumva ntacyo bitwaye bavuga ati none se aka kantu nakoze aka kantu navuze ubu aka kantu koko none si ko wakavuze none si ko wagakoze ako kantu nyine kutakihoreye ihohotera umuntu ushaka kuhohotera asuzugura ibyo yavuze asuzugura n'ibyo yakoze ngo aka ako nyine ako kutakibwiye wenyine se si uko wabonye undi akagira uruhare iryo ni ihohotera ngo ntacyo bitwaye akenshi abantu bahohotera abandi hari iyo utuje usanga akenshi hari amakuru bashaka gupfukirana akazi yakerewe wenda mu muryango akazi yakerewe mu kazi akazi yakerewe kwigisha abana akazi yakerewe kuvura akazi yakerewe mu nama akazi yakerewe mu cyi kugira ngo hatagira umenya ko yakerewe agahita avuga ngo ariko kubera iki mwicaye guca kubera iki mujagaraye kubera iki mwitwaye guca agatangiza uburakari kugira ngo atagira umubaza ngo ariko ngo ko wakerewe agashaka gupfukirana amakosa abarenze 70% impamvu bahohotera abandi akenshi ni ugupfukirana amakosa baba badashaka kugira ngo amenyekane ibi byose turi kubivuga ntabwo ari gushyira ku karubanda imiryango yacu ntabwo ari gushyira ku karubanda abaturanyi bacu ni ukugira ngo bikosoke akenshi ihohotera usanga abenshi bashyiraho 70% umugabo n'umugore umugore n'abana umugabo n'abana umuryango wuzuye se ugasanga hari umuntu urimo muri bo ntazi yaba umugabo yaba umugore yaba abana biterwa ugasanga niba ufite umurongo ngenderwaho w'umuryango nta nyunganizi ugasanga niba ufite umurongo ngenderwaho muri kampani nta nyunganizi aba akeneye ugasanga niba ufite umurongo ngenderwaho mu midugudu abantu baba batuyemo nta nyunganizi y'umuyoborwa ntabwo abantu benshi bazi ko ari ihohotera ahubwo bazi ngo none si ko ari umuyobozi none si ko ari udushinzwe none si biterwa n'icyo kenshi ikintu gikunze kugaragara hirya no hino ni uko usanga reka dutangire nk'akagero koroheje ya simpo egisampo ugasanga nk'umugabo wenda niwe winjiza amafaranga mu rugo cyangwa se ugasanga umugore niwe winjiza umugabo nta kazi afite uwo winjiza akaba ari we ushyiraho gahunda y'ibyo kurya akaba ari we ushyiraho gahunda y'ibyo kwambara akaba ari we ushyiraho gahunda y'igihe bazatembera akaba ari we ushyiraho umugore ugasanga ni uko niba wanze ibi rero ugushaka ayawe njyewe yanjye ntembwa nayo ngayo ukabona umugabo yaratuje
ukagira ngo ni ikinyabupfura ukagira ngo ari kugera ikirenge mu cya Yesu bwaheje ko yahohote akabura uko abigenza ko n'umugore aratuje ukagira ngo ari kugera ikirenge mu cya Mariya ukagira ngo ari kugera ikirenge mu cya Yokebedi bwaheje ko yatuje kubera ihohote iyo myitwarire rero ngasanga kenshi yaraturutse ku babyeyi uko bagenzi babo babayeho akenshi abantu bagiye guhotera abandi usanga bitwaza imibereho runaka ukubona umuntu aravuze ngo ariko ngo kumugore wa kanaka ngo yifata gutya ngo ndi wabikora ni uwa kanaka nyine ni uwo se ngo ariko ngo kumugabo wa kanaka ngo yifata gutya ngo kubera iki weho ni uwo nyine weho se cyakoze ni byiza bigomba kwiganwa ariko ntabwo ari umurongo w'undi muryango ugomba kugendera undi muryango ugomba kunyuramo ko ababyeyi bitwaye bagenzi bacu bitwara kenshi byifashisha mu ihohotera nicyo ugasanga abagore inyigisho za Bibiliya nk'uko byavuzwe byinshi usanga bituruka ku itangazamakuru na za filime sinabonye umuntu akora ibi nabonye umuntu avuga ibi nabonye umuntu agera kuri ibi asanga ibintu yakoze mu myaka 20 we uvanyemo isomo byo kuryiga mu minota 30 kandi bitabaho asanga uri kwivuna cyane n'abantu bavuga ngo ni ukwipasa muremure ugasanga nabyo biri kubaho ariko abantu benshi ntabwo bazi ko ari ihohotera nyamara ngo uko umuntu agenda abyimenyereza kuvuga imvugo guhubuka kugira utenga uko umuntu agenda abyimenyereza akenshi usanga aribyo bituma nyine ihohotera ridahinduka ngo akenshi abahohoterwa ikibazo kibabaje turagiye kurangirizaho ngo akenshi abahohoterwa ngo bahita bumva ko ari ba nyirabayazana bo guhohoterwa uhohoterwa mugabo yagera mu rugo agahita arwana ngo kubera iki ibintu bitondetse nabi uhohoterwa akavuga ati impamvu nkubiswe impamvu nziriye nuki isafuriya nuki igikombe kitari mu mwanya wacu ese kuba igikombe kitari mu mwanya wacu bisobanura gukubitwa urushyi nanga umugeri nanga inkoni kugira ngo twumve niba ihohotera n'uwahohotewe haba rwose biba bifitanye isano nta sano bifitanye na rimwe icyo gikombe cyangwa se isahani cyangwa se ikiyiko kuvuga ngo gikureho ugishyire hariya cyangwa se nawe ubwawe ukavuga uti reka nzikuriro imbere kabone cyakagombye kuja ntabwo abantu benshi bumva kuko ari uburyo bwiza ahubwo kugira ngo bagaragaze amarangamutima no gushyira amakosa no kugira ute by'ingeso ziba zarabase umuntu zitari nziza abantu benshi babikosoza ihohotera niyo mpamvu rero dusoza iki cyigisho cyacu iri hohotera naryo ricike mu muryango umugabo urikora arice kandi ntarice ku bandi aryiceho umugore ugira ihohotera arice niba bakurica ni ukuryicaho abana bo bakurikiza icyerekezo kikiri rero iki cyigisho cyatubwiraga ngo ihohotera ihohotera rishingiye ku marangamutima nabyo turi bare mu mahohotera asanzwe ariko dusenyera imiryango bikitirirwa izindi ngeso bikitirirwa impamvu runaka kandi arangabiri guturuka reka dusabe mwuka w'imana dufashe kugira ngo ihohotera ricike ihohotera rive mu miryango yacu kugira ngo Yesu Kristo ko agiye kuzagaruka azaduhamagare nk'uko ahamagaye umuryango wa Nowa twese tuvugemo ngo uri witeka Imana yacu twari dutegereje atuzaniye agakiza ibyo nasabira imiryango muri iki gihe giheruka nanjye ntisize mu izina rya Yesu reka dusoreshe isengesho icyigisho cyacu witeka kugira ngo abidufashemo data wa twese imana yacu weho wahanze umuryango babonye yuko ihohotera rizabaho ushyira igitambo cy'ikaruvari kugira ngo tujye turacishingikirizaho kugira ngo abahohoteye abandi mu miryango basabe imbabazi bikunde abari babifite mu migabo n'imigambi basabe icyo gitambo cy'ikaruvari kibafashe kugira ngo ayo maraso abeze iyo ntenge zose babeho batunganye maze imiryango yacu nirusha kunezerwa ubwo uzagaruka abo twashakanye abana kuba bafite
twese ntuzagira ubwoba ngo tuzagusanganire mu kirere tuvuga ngo nguriye Uwiteka twari dutegereje tuzaniye agakiza naho dushoboze rero kubaho mu muryango nk'uko wabyifuzaga mu ngobyi ya Edeni ngaho dushoboze nk'uko wifuza umuryango mu isi nshya ibyo nsabira abanyumva nanjye ntisize mu izina ryiza rya Yesu Kristo urakoze amen.